Nongeye mbasuze mbifuriza kugubwa neza aho muri hose yaba mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Uyu munsi ngiye kuganira na Young Grace. Young Grace ni umuraperi kazi mu Munyarwanda. Encore ufite hits nyinshi cyane. Young Grace umeze gute? Umeze neza. Umeze fresh. Wow, nishimiye kongera guhura nawe. Nayo nishimiye kongera guhura nawe. Ufite indirimbo nshya yitwa Hello Boss Remix. Ni remix cyane ni yose. Ya ni remix ya. Yeah. Okay. A remix. Kuki watekereje gusubiramo Hello Boss? Impamvu natekereje gusubiramo Hello Boss ni byifuzo by'abafana banjye kubera yuko abafana banjye ni bo bossi wanjye nibo nkorera so rero bifuje amashusho y'indirimbo Hello Boss ndirimbo nakoze imyaka ishize ariko bakajya banyishyuza amashusho yayo rero nifuje kwisubiramo kugira ngo mbe amashusho ajyanye n'igihe ni muri ubwo buryo tujya no kuyakorera i Dubai yego hari hameze gute hari hameze neza n'ubwa mbere hari wari ugiye Dubai yego bwari ubwa mbere iriya nshuro niyo yari iya mbere wahabonye gute ni igihugu cyiza cyane ufite ahantu henshi heza wakorera amashusho wakora amashusho meza twari igihugu cyari gishyushye twagiye muri periode y'ubushyuhe ni nk'utuhe tuntu wavuga uti wabonye i Dubai nk'utuntu nka dutanu uvuga uti umuntu wese ushaka gutembera Dubai cyangwa se umuntu wahatembereye utarahatembera wenda ufite amatsiko ni nk'utuhe tuntu dutanu wabonye uvuga uti Dubai kweri ni Dubai aba ibintu bihendutse tubona kuri menshi cyane turi naha ariko byoroshye bihendutse yego urumva wahaha ikindi abantu benshi heza gutemberera kwifotoreza hari amamodoka meza urumva donc ni heza cyane ni heza cyane hanyuma avuye Dubai uraje usohe Hello Boss wari umaze iminsi n'ubundi usohora indirimbo ariko bigendamo gakeya uti noneho ndagarutse abantu bagiye kumbona reka mbere yo kugaruka reka mpere nsubira inyuma gatoya byari byagenze gute ubundi wari uhugiye mu biki bimeze bite nyuma yo kubyaye wigeze gusohora indirimbo nabwo uravuga uti ndaje nabwo urabura n'utu tuntu tuguhugije muri iminsi Grace navuga ko ari uduki tumugije kuri ubu ngubu mpugijwe na album yanjye gutegura album ya gatatu izasohoka mu ntangiriro z'umwaka wa 2022 icyo gihe cyo kijya mbere icyo gihe waruvuze urumva ndi umubyeyi naribarutse hari konje umubyeyi agira bisiyo yo kuba yakwita ku mwana yakonje narayifashe yo kuba nakwita ku mwana wanjye yes aho konje nihaye igiye kurangira itazamo icyorezo covid harigo za ngamba zihindagurika za buri kanya zari zihari so urumva ko ntabwo byari byoroshye ko umuntu ahaba ijana ku ijana album niyo tugiye kuganiraho aka kanya kuri muranakora kuri album ya gatatu ikurikiye ya mbere yitwaga hip hop game ya kabiri 20 à 22 ans then ugiye gukora ku ya gatatu ya gatatu na album uzasohora mu ntangiriro z'umwaka utazaba yitwa gute ndacyabitegura iri ndirimbo zingahe 12 umaze gukoraho zingahe maze koraho indirimbo 9 na album iganisha kuki nk'umuntu umubwiye ko ufite album iriho izindi ndirimbo zivuga kuki ni album iganjemo hip hop rap ni album iganjemo amakolabo menshi atandukanye kubera ko hari indirimbo 12 eshatu ni amakolabo izindi eshatu ni njye ku giti cyanjye zirimo ubutumwa bwinshi butandukanye harimo kwishima harimo kugira inama harimo izaba single mothers harimo donc harimo message zitandukanye ni zose ni hip hop cumi ni hip hop wagarutse muri hip hop hari igihe wageze ukajya uririmba noneho byari byagenze gute ugera n'ibintu biri ku isoko ku isoko ry'umurimo ubucuruzi gusa hip hop ubirimo ku mutima hanyuma ni na album yawe ya gatatu ni imyaka myinshi umaze mu muziki na experience ki ugize mu muziki Grace ni iyihe experience ugize mu muziki mu gihe umazemo subwo navuga ni uko nsobanukiye umuziki cyari cyo nuko umuziki nawukuyemo ibintu bitandukanye nawukuyemo abantu batandukanye donc ni byinshi nawukuyemo ibintu bitandukanye n'abantu batandukanye ku bintu n'ibintu byinshi
like kubana n'abantu benshi nagushaka ku bidetaye sha ni byinshi sugurumva ibintu by'imyaka igera ku 10 ni byinshi okay so hari kiganiro last days ubwo mayishyize hirya by'umuziki wari murakora gitambuka no kuri channel ya YouTube ya yawe hanyuma kigatambuka no kuri televiziyo imwe hano mu Rwanda Single Mother Vibes ni kiganiro uganira n'ababyeyi n'abakobwa babyaye ariko batabana n'abapapa babana babo kiriya kiganiro wagitekereje gute ngira igitekerezo cya kiriya kiganiro nuko narebaga ibintu biriho byugarije sosiyete nyarwanda ndetse nabyita n'icyorezo cyugarije igihugu cyacu aho usanga ba mama wacu baboneza urubyaro tukabana bato tukarwongera aho wicaraga muri crew cyangwa se muri group y'abantu nk'abakobwa wenda for example 10 ugasanga muri abakobwa 10 umunani bose na single mother kibaza eske burwayi n'icyorezo kubera ko kibazise ukabona umukobwa ari wenyine ntiyagakwe kuba ari wenyine kuko imana ire mu mugabo yamuhaye umufasha we kugira ngo wawe umuryango so rero iyo muhuye mukundanye cyangwa se mufite uko mwahuye mugakora umuryango mukabyara mukibaruka hanyuma cyaje cyo gukora umuryango umwe akagenda agaca hano nde gacanga urumva ko ni ikibazo so rero nahisemo gukora ikiganiro Single Mother Vibe kugira ngo abasingo mothers giye twicara dusangizanye experience kugira ngo abana bato bigireho ndetse n'uburyo bakwirinda ibishuko byato na hato biri mu bangavu mu rubyiruko usanga abana bacikiriza amashuri yabo kubera inda zitateguwe ndetse ugasanga rimwe na rimwe n'iyo umumama umugore abyaye ugasanga umugabo aramutereranye kumva arihebye akishora mu biyobyabwenge akishora mu busambanyi akabakuramo izindi nda ndetse n'indwara zitandukanye rero nahisemo kugira ngo twigire hamwe uburyo twakwirinda ibyo byorezo ni ikiganiro ubona cyagize impact ingana gute kuri sosiyete nyarwanda umva ikomeye ku buryo yandutanga ama award nakwiye award y'umushinga mwiza ku isi kubera yuko n'ukuri ntabwo ari kwikira ni igitekerezo cyiza kandi cyagiriye umumaro sosiyete abantu benshi batandukanye yaba abana bato uburyo bazajya batwigiraho bakirinda ibishuko byato na hato yaba abo basingo mothers uburyo bwo kwigira kubera ko wumva ko nyuma yo kwibaruka ubuzima burangiye ndetse bakumva bariyanze kubera ko abagabo babanze kandi ukibaza eske umugabo se ko ari ukuntu nyagasani ajya yisubiza abantu bayo ubundi amwisubije ntiwasigara uri single mother kandi ukabyikorana byahaye aba single mothers kwigira icyizere binaha abagabo baba papa batera inda bakihakana abana cyangwa se bagahunga inshingano gukebuka bakabona ko ibyo barimo atari byiza urumva ni ibintu byagiye bikora ku ngeri nyinshi zitandukanye z'abantu ni ikiganiro usa naho watangije mu bihe bya COVID-19 ubu ngubu ugiye kongera gushyira imbaraga mu muziki ntabwo biri buze kugutwara umwanya ntabwo biri buze kugutwara umwanya wenda ikiganiro kigacika intege cyangwa se umuziki ukagenda gake oya sinibaza ko bishobora kuntwara umwanya ukomeye cyangwa se navuga wabangamira umuziki muri rusange kubera yuko ikiganiro umuntu ari porogaramu uburyo buri muntu wese niba uzi ukuntu apanga gahunda ze ukuntu iminsi yagenewe ibiganiro ndetse n'iminsi yagenewe umuziki wanjye nibaza ko ntakizabangamira ikindi hanyuma ibiganiro bikomeza n'umuziki ukomeza byose ndabikomeza wow ni byiza cyane hanyuma nize mbogamizi ujye uhurira nazo nko mu kiganiro gukora ibiriya biganiro imbogamizi harimo abakitinya kuvuga burya ntabwo biba byoroshye iyo utarakira kuvuga igikomere cyawe gusangiza abandi urugendo rwawe rw'amahwa navuga ko ari urw'amahwa bitangira ari urw'amahwa ko ntabwo biba byoroshye hari abo bigora kuvuga ariko iyo yavuze benshi bigiramo hari abakitinyana ko ngako nagomba kukanyuzamo kugira ngo bamwe bitinyuke hanyuma usibye album n'ikiganiro ibikorwa urimo urakora muri iyi minsi navuga ko biri artistique cyangwa se bifite aho bihuriye n'izina ya Grace reka nkwinjirire kuko n'ubundi ikiganiro gifite aho gihuriye n'ubuzima bwawe na Single Mother Vibes ubanza nawe kureba of course nayo ndi umusingo mother birandeba cyane irakureba cyane ariko ndibuka ko hari igihe impeta wigeze kuyambara nyuma gahunda irahari
Yiki. Gahunda yo nabonye no mushuti wawe yarabisoye. Esha man, nge ntago ndi muri uri muri ya gengis? Oya ntago ndi muri ya team ntagikwe sorry. Ntago ndi muri team ntagikwe mama ndakifuza kandi ndagiteganya gusa ntago kiri muri muri priority. Yes. Muri donc top 10 ibintu nkeneye vuba cyane ndago ubukwe burimo ariko buri muri top 20 ibintu nkeneye ni. Na nagiye mushuti wawe na DJ no mukinyo film akubwiye ati Jesse ngene shati byatari byanze bikunze yarabikubwiye akubwiye ati nciyeho nge byaje gucamo. Ntago wavuze utari kurantanze. Oya buriya reka nkubwire igikwe ntago navuga ko ari achievement reka njye nyite blessing sibyo. Narishimye ko igihe cye kigeze igihe nyacyo igihe yarategereje kigeze kandi nkaba mwifuriza amahoro n'imigisha mu rugo rwe bizagende neza gusa ntago nigeze ngira pressure kuvuga ngo kwera ko agiye reka ngende kuko ntago turi impanga burya ntekereza ko pressure wagira ni ku mpanga yawe mwavuye mu ndimwe donc na rero afite uko afite igihe Imana imuhera umugisha mu bye nanjye ufite igizampera umugisha ahubwo nashimishijwe no kumva iyo nkuru nziza nshimishwa no kumva ko umumama w'ishuti yanjye agiye kuba umumama mwiza so rero navuga ko nabyishimiye ntabwo nigeze ngira kuvuga ngo nanjye ndagiye nahise mubwira cyakoze I'm the next ariko mu buryo bwa blog nicyarambwiye tumva tugende ducumuke gengi tuzicike gengi tuyicike mushaka gucishira ariko nge sindamubona urumva nyine cyafite urugendo runini ntabwo uramubona ntamukundi si nacyo nayo ngiye gukurikiza urumva nyine ndacyafite akazi kenshi kandi gakomeye uburi singo singo abasore bigaragaza yego oya oya ndacyafite cyakoze ibintu byinshi ndakora indirimbo nyinshi zitandukanye hari retare nagize muziki kubera igihe nafashe cyo gutwita kwibaruka kurera umwana so ndashaka kubanza kuramo iyo she kurumva ryo ntago igikwe cyihutirwa kuri njyewe ndi gushaka ikofi mu buryo bushoboka no kugira ngo nkuzire kira kibondo cyanjye so nibaza ko imyaka iri imbere nanjye nzabitekereza ubwo nzatangira kumushaka wa wundi hari igihe ujya wicuza cyase ujya nkoreshe kwicuza biraremereye cyane hari igihe ujya uregere tukavuga uti bon iyo ntaza kuba narataye ikigiye wenda mameze gutya gihe iyo hataza kuba harabaye menopause yatewe na n'impamvu twabonye haruguru mu muzi muri kahiyeri yawe bimeze bitya cyangwa ubifata nk'ibintu bisanzwe umva ahubwo nibaza iyo ntaza gufata icyo gihe ngo ngire umwana wanjye amata nibaza ko ari byo ashaka kumva ubuzima bwanjye bumeze gute mine reka nkubwire nakubeshye ubuzima without diamante burabishye burabora hahandi ibaza umubyeyi ubyutse umwana we kugira ngo abahari hari igihe kwakunda uri mu rugo umwana kwakunda aryama ku manywa wenda wabuze ibitotsi hajya mbona nkumbuye umuntu w'akavuyo umuntu wo kuzenguruka mu rugo n'ubwo amena ibintu byinshi yabangamiye yanduruvanze ariko yasinziye umwanya munini ndababara mba numva hari n'igihe mwiyenzaho nkamubyutsa mama kambwiye ndetse umwana agasinzira ushaka ko mubona donc ndanezerewe ahubwo nicuza impamvu ntabyaye imbere nukuri byibuze nukuri ntakubeshye ahubwo nicuza kuba naribarutse ahubwo ni ibintu nishimira cyane kubera ko byanyongereye umuntu w'agaciro mu buzima bwanjye ibyishimo umunezero umuntu utuma nkora ibintu donc ntabwo nicuza ahubwo ndavuga kubera iki gusa nubaha igihe gihe cy'Imana iki nicyo cyari igihe cyiza gusa nyavuga iyo biba kera mbafite nk'abana batanu kuko ukuntu abana baryoshye ubundi nzababyara benshi cyane aba reka nsore batandatu nibuzagarukira cyane ubwo wa mbere hasigaye batanu gutya reka nsoreze kuri diamante ko n'ubundi ni nawe ukomojeho diamante avuze iki ku buzima bwa Young Grace ni byose kuri njye n'urukundo rwanjye imfura yanjye ni amahoro yanjye n'ibyishimo byanjye donc avuze ibintu byinshi ku buzima bwanjye ni ibihe bintu uvuga ko wahindutseho kubera diamante kutirebaho wenyine hari igihe mbere nakoraga ibintu uvuga ati njyewe ndi njyenyine njyewe donc nta mwana ndiza urumva rezo ni taho meza abantu batagira abana nta mwana ndiza urumva ukumva ko ibintu byose ari wowe kumva ko ubwo umeze neza niyo utakora nta kibazo ariko biguha gukora biguha gutekereza kabiri biguha gutekereza undi muntu biragukuza ni ibintu byiza bituma utera imbere mu buryo
bw'imikurire, imitekerereze n'imikorere byose byarankujeje ndashima Imana ko yamumpaye. Okay. Hari akantu ajya gukorera nyankunda kubona wa posti nzara nk'akantu ajya gukorera cyayigeza gukorera one time uravuga uti wow umwana araryoha kwera. Fete buri step ageze yasetse mbona ari ibintu bya danger. Yagenda nkabona biratangaje none ejo wundi yaravuze numva ndavuga mana yanjye. Icyubaro ni kuzo ni bya nyagasani. Donc ahora mbera mushya sinzi igihe azarekera kumbera mushya kubera ko biranumvikana n'umwana muto yahagurutse ufite amatsiko yo kubona se azagenda se azarya se azavuga kunyuma ukabona. Hari igihe wigeze uhangayika kubera we? Mana yanjye njyewe imbere kavuka neza imana yanjye aka kantu kazaba umuntu uzima nyine urumva iyo kibara ku mwana kuna bari gatoya navuze nyagasani uzamundindire mbabarira nyine numvaga mfite ubwoba kubera ko hari umumama twabyariye rimwe akana ke kahita kitaba imana mpita mvuga mana kwa muganga ndavuga mana yanjye umwana wari abaho nyine nkabona ukuntu ari gatoya kadafatika nkajya ngira ubwoba noneho kumwoza nkajya mvuga mana yanjye sijye gufata umwana wanjye mu mute mu ibase ndashimira Imana yampaye umugisha wo kwibaruka nkiri kumwenda na mama akamfasha nari mfite ubwoba muhangayikiye numva ko tuzavuga donc njye avuga se zavuga azagenda ariko iyo avuze ndavuga Imana yanjye akenshi njye mpura mu marira ariko gusa y'ibyishimo ariko mpura ndira pe. Okay. So ngaho rero ngaye nguko ni Young Grace twari twatumiye uyu munsi nawe twagombaga kuganira ubutumwa ku bakunzi bawe epuye noneho nibaze ko wagarutsuje. Ubutumwa ku bakunzi bange ndabashimira ku bwa love na support badahima kungaragariza ndetse bifuriza amahoro ya nyagasani babwira kwirinda icyorezo COVID kugira ngo kitazongera kudusubiza aho twavuye hatari horoshye muri imyaka ibiri ndetse ndabasaba no kwirinda ibindi bitandukanye harimo na za sida bien sûr no kunywa mu rugero mpera z'umwaka. Ndabakunda rero amahoro ya nyagasani akomeza abane namwe ndetse bashimira mwe kwa mwanyakiriye kugiye.com. Urakoze cyane Grace. Merci aussi.